Warebye filimi nyinshi, iyo ni karahabutaka. University Life. Banyarwanda, Banyarwandakazi, Queen TV Show ni banger after banger. Kimeze gite? Nawe urabyumva nyine. Queen yisanze muri university, ariko nta buryo bufatika afite. Umushinga wamwemereye kumwishyurira birangiye umwemereye kumwishyura ishuri gusa. Ese ubuzima bw'uyu mujyi araza kuwubamo gute? Oh, kare muri twa twana dushyashya. Babivuze ukuri koko, icyaro ni cyiza kandi gitanga amahoro. Umujyi Queen kumucanze, nta yandi mahitamo afite usibye gushaka icumbi. Man, hari ikintu nigeze ngusaba? Abo yita inshuti ze ni nabo banzi be, nta muhe nkeya bamufitiye. Ese ibi ntibyaba bigiye kuba bibi kurushaho? Urukundo rujyaho rushaka. Queen yisanze ari gukunda Moyize, kandi Moyize ni ikirara. Ese tunazihanganira kubona Queen akundana na Moyize kandi abizi ko ari ikirara? Ubuzima bw'ishuri twese turabuzi, tububamo bitandukanye ku bw'ubuzima, imibereho, ubukene cyangwa se aho duturuka. Ndumva ushaka gukora koperative, ariko Ujya imbere. Toni nubwo abana n'umukobwa ntacyo bakora pe, ahubwo ni ubuzima bwa university. Ese koko ni ubuzima bwa university? Kurikirana filimi University Life kuri Queen TV Show. Kora subscribe itazagucika, cyangwa muri comment ya mbere twayipininze. Bamisi nawe Fabio, ndashaka kubamenyesha ko iminsi yanyu yo kubaho iri kugererwa ku ntoki, kubera ko nimba ntabonye Anita njye ubwanjye ngo mujyane, ntabwo ibi bintu nakomeza kubibamo. Iyi mikino yanyu ndayihaze. Ale, n'ubundi warihanganye kandi pe turanabigushimira, ariko njyewe ejo niwo munsi wa nyuma. Ihangane, ejo niwo munsi wa nyuma ngomba kuguha igisubizo, ni yego cyangwa oya, nta n'ibindi nzaza nkubwira. Hanyuma turebe ikindi kintu dushobora kuba twakora. Njyewe nicyo Igihe gisubizo. mwambwiye ngo ejo niwo munsi wa nyuma, ejo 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 bundi. Ariko rero nawe wenda hari ibyo wakwirengagiza. Ubu se uko turushye, uko ibibazo byose byatangiye, ubu se twe turishimye? Ari hano ngo nibura umuntu avuga ati: "Dore ngaho genda," cyangwa bigende gutya. Ntabwo ubona ko twe duhangayitse? Ese noneho ntabwo ureba yuko yagiye mu bitaro, uko byagenze urabizi? Habuze gatoya uriya mwana yari apfuye nawe. Ubu se noneho yaza gupfa, wari kumbwira ngo umwana ngo uko apfuye kandi ari nawe wamwishe? Ihangane, uyu munsi niwe wa nyuma, nta kintu nzongera kukubwira. Ejo nzakubwira nti bimeze gutya, ni oya cyangwa yego, nta bindi. Nanjye rwose iri joro. Ariko njyewe nari nungutse agatekerezo. Yego, Fabien. Nyine urabona ibintu byinshi tumaze kujya tugenda tunyuramo, ukuntu ibintu bimeze n'amagambo Anita yakunze gukoresha. Nari ntekereje nyine, buriya nta kuntu wakirengagiza Anita nyine ukamwikuramo, nibura ngewe ukampitamo nkakubera umugore. Ngo? Nyine ukampitamo nanjye, rega naba umugore mwiza nyine, akaba ari njye ujyana, sibyo muvandi? Buriya nta kuntu yamfata. Noneho nibyo muri kumpangira? Oya. Fabi, uri gutekereza neza cyangwa? Yewe, ni mu buryo bwo kugira ngo nyine tuzibe icyuho. Anita yakubwiye ko atagukunda, ariko twarwishakamo nyine ukankunda nanjye nkagukunda. Fabio, ndagira ngo nkubwize ukuri ko umuntu muvugishije uvuga ibyo ngibyo ntabwo ucika. None se nyine. Bakunzi b'inzira y'umusaraba, umuhungu wanyu ndagarutse, ndaje ngo tuganire, turebere hamwe ukuntu ibintu byose bigiye kuba bijyanye. Dore kandi bita Fabiola yiteruye akavuga ati: "Ese waretse tukikundana, tukibana, ko n'ubundi Anita yakwanze, ko Anita yakubwiye amagambo mabi, waretse njye nawe tukikundana, tukibana?" Ese noneho bigiye kugenda gute? Kandi bita arabwi abwi. Abwiye Fabiola ati: "Nkawe koko, nkawe abantu musetse nkanjye, kuko nanjye biransekeje uburyo ahangaha bita Fabiola yabivuzemo." Byansekeje cyane, niyo mpamvu muri kumva ndi guseka, kuko abo bantu ndabizi ko nawe wasetse, kandi nimba utasetse ndabizi ko nawe watunguwe cyane kumva yuko ahangaha Fabiola yavuze ati: "Ari waretse tukibanira." Kandi mubizi neza yuko ahangaha ari nubwo akora biriya byose, nubwo akora buriya bugome bwose, abona yuko Fabiola ari umugome mubi cyane batanabana. Ngira ngo isona kanga bita Arehese agira umujinya ndetse akanarakara, akavuga ati: "Kumbe ni ibingibi muri kumpangira, kumbe ni ibingibi muri gupanga igihe cyose muba muntinza, ni ibingibi muri gupanga, mushaka kuba mwankingira Fabiola." Se noneho bigiye kugira gute? Kanga nyina ntambara avuze ati: "Tubabareye, byibuze uduhe umunsi umwe wonyine turi kuba twagize icyo dukemura." Ese noneho bizagenda gute? Kanga ibintu bikomeje kuba byaryoha, ibintu bikomeje kuba byahindura isura. Ni benshi mufite amatsiko, ni benshi muri koza ibintu bigiye kuba byagenda. Gusa nanjye ndajanga ngo mbabwire ibigiye kuba byakurikiraho byose kuri mwe mufite amatsiko, ndetse kuri mwe muri kubaza ibintu byose bigiye kuba byagenda. Gusa nanjye ngiye kuba nababwira ukuntu ibintu bigiye kuba byagenda, dore ko umuriro ugiye kwaka, dore ko intambara igiye kuba yavuga, dore ko ibyo mwifuzaga muri benshi mugiye kuba mwatangira kubona. Mugeze ahangaha bwa mbere, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe, ukagenda muri comment ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo nanjye nkomeze kugenda nkubwira ibintu bizima, ndetse nkomeze kugenda ngutamo ibintu bimeze neza cyane, dore ko mu minsi mike yagiye kuba nabatungura cyane. Niba nawe koko ushaka kuba wareba uburyo ibintu byose biba byifashe ayo bari gukina ino filime, dore ko nafashe video ndetse ndi hafi kuba nayibahereza. Niba nawe koko wifuza kuba wabona byinshi cyane, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe, ubundi ukagenda muri comment, ubundi ukagira igitekerezo cyawe utanga, kubera ko ibitekerezo byanyu ni inkunga ikomeye cyane, kandi ibitekerezo byanyu biradufasha cyane mu gutegura ino filime nziza. Gusa niba nawe koko wifuza yuko ino filime yakomeza kugenda iryoha kurushaho, ndagira ngo ujye muri comment uvuge ikitagenda neza, ndetse utubwire nuko ubona ibintu bigomba kuba byagenda, ubundi natwe twekwereke ko ibintu byose biba ari waneza, ndetse twereke ko ibintu byose usanga tuba turi kubikurikirana gatanu ku kandi. Se noneho bigiye kuba byagenda gute? Kanga ibintu bigiye kuba byaba uburyo, ko ibintu bigiye kuba byaba mwoto mwoto, ako ibyo bishe mufite amatsiko, ko ibyo bishe mumaze igihe kirekire mutegereje ko mugiye gutangira kubona ko bigiye kuba byatangira kugaragaramo, noneho muri bwaze kuba mwagiye ku bintu bigiye kuba byajya cyane, ko ku bantu mwamajije kubona ko Rugemwe yamajije kuroga mama Iribagiza. Ndabizi ko benshi byababaje, ndetse benshi byabateye agahinda kumva Rugemwe ari kuvuga ati: "Ubu ngubu asigaye anyubaha, ubu ngubu asigaye ankunda, ubu ngubu amakana yarayagabanyije, bwa bukana bw'ubu ngubu bwaragabanyutse." Ngiye gusa ubona kangana mama Iribagiza nawe asigaye akunda Rugemwe byahatari, ku buryo mama Iribagiza abwira Rugemwe ati: "Waretse tukava aha ngaha tukajya kwibanira." Ese noneho bigiye kugera gute? Rugemwe noneho ibintu yakoze mama Iribagiza ni ibiki? Bizi ko nawe byakubabaje, ndetse nawe byagutunguye cyane kumva yuko Rugemwe yaroze mama Iribagiza. Niyo mpamvu mwabonye kwanga ubwo nyirantambara yagize gutya akazirika Rugemwa. Murabizi ko ubwo nyirantambara yaziritse Rugemwa ari kumukubita, amubwira ati: "Ndashaka kumbwira ahantu umwana wa Isimba ari." Ngira ngo ubonye ko mama Iribagiza aje avuga ati: "Mundekere umugabo, mumvire ku mugabo." Ese bigiye kugenda gute, ko mwaje kubona ko nyirantambara nawe nta mikino, ndetse nyirantambara abwira Rugemwa ati: "Nimba ari ibingibi mushaka kuba mwankura, niba koko warazanye inshoreke yawe ahangaha mukaba mwarakinyira imikino yose, ukaba ushaka kugira ngo unte unsige, ndaza kuba nakora akantu nibwo aze kuvuga ijambo rimwe, kandi ndabizi ko ibyo byose bihita birangira." Iki nta rindi jambo ahangaha nyirantambara ashaka kuba yavuga, kuko benshi mwese mwibaza muvuga ati: "Ese ni irihe jambo nyirantambara ashaka kuvuga? Ni irihe jambo nyirantambara ashaka kuba yavuga ku buryo abwira Rugemwe ati: 'Ndaza kuvuga ijambo rimwe, ibyo byose bihita birangira'?" Wahita wibaza ati: "Ni irihe jambo?" Ijambo agiye kuba yavuga ni ukujya kuri polisi akavuga yuko Rugemwe ari we wishe umuryango wo kwa Iribagiza, cyangwa ari we wishe papa Iribagiza, ndetse ari iyi mitungo atari niye, ndetse agatanga n'ibimenyetso byose ku buryo Rugemwe ashobora guhita anafungwa. Niyo mpamvu wabonye ko nyirantambara yabwiye Rugemwe ati: "Ibyo uri kwigira byose ndabizi ko mvuze ijambo rimwe, n'ubundi ibyo uri kwigira byose ndabizi ko utakunyira kubyigira." Ese noneho bigiye kugenda gute, ko ahangaha ibintu bigiye kuba byajya ko intambara igiye kuba yavuga, ko mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagira ugiye cyane? Si ibyo benshi mwifuzaga muri benshi, ko mugiye kuba mwatangira kubona muri mwaze kuba mwahungira none ko ahangaha ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa cyane, ko nababwiye ko kuba mwanije season 5 n'uburyohe. Season 5 yaje ari igisubizo kuri benshi mufite amatsiko. Ahangaha n'ibisiko benshi mugiye kuba mwabona ko ibintu bigiye kuba byaba uburyohe, ndetse ibintu bigiye kuba byaba mwoto mwoto, dore ko ino filime yacu igiye kuba yagira aho benshi mwifuza, mugiye kuba mwatangira kubona, ndetse mugiye kubona ko Rugemwe n'ibyo bigiye kuba byarangira. Nubwo Rugemwe akomeje kwikora ibi byose, nubwo Rugemwe akomeje kwikina iyi mikino yose, gusa mugiye kubona ko Rugemwe nawe ibyo biraza kuba byarangira. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Tugiye kuba twaganira, ndetse tumujye no muri comment, ubundi tuganire, dutere amastori aryoshye, turebere hamwe ukuntu byose ibintu bigiye kuba byagenda, dore ko ari benshi mufite amatsiko, ari benshi muri kubaza ati: "Biraza kugenda gute?" Gusa mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaba moto moto, ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa, ndetse ibyo bishimwe mufitiye amatsiko mugiye kuba mwatangira kuyashira, dore ko navuga ko abenshi muvuga ati: "Rugemwe azajyanwa muri gereza ryari? Ese nyantambara we bizagenda gute? Ese Fabiola amaherezo ye ni ayahe?" Icyo nakubwira kuri Fabiola, nakubwira yuko Fabiola nawe ibye bigiye kuba byarangiye cyane, yuko agiye kuba yamukora agashya, aragiye gufata Fabiola ubundi akamukubita akamugira nk'ikimuga. Kandi ndabitswe nawe bwaze kuba wabikunda, kandi ndabitswe nawe bwaze kuba wabyishimira cyane, dore ko. Ari byo bishimo muraza kubabona yuko biraza kuba byabatungura cyane, nk'uko mwagiye mutangira kugenda mubibona gake gake, kuko muri kubona kanga bita Ara yavuze ati ngiye kubaha igihe gitoya cyane. Kandi murabizi ko Ara yabwiye Fabiola ati nindamuka amenye yuko nindamuka Anita naramuka atabaye umugore wanjye, Anita naramuka anyanze, ntankunde, ntidukundane, ntitubane, ntago nzasubira muri UK, nzaguma ahangaha. Niyo mpamvu yahise ubona ko Fabiola yahise agira ubwoba. Nta kindi kintu bisobanuye usibye kumubwira ati nindamuka Anita atabaye uwanjye, nzakwica ngume mu Rwanda mfungwe, kuko naramuka yishe Fabiola, urumva ntabwo yagenda aho yahita afungwa. Rero niyo mpamvu yabwiye Fabiola ati nindamuka mbuze Anita ntabo uwanjye, nzaguma ahangaha, sinzasubira muri UK, kuko yabwiye Fabiola ati niwe wanzanye muri ibi bintu byose, rero ugomba kuba wabiryozwa, kuko ibi bintu byose utabinzanamo, iyo utambwira yuko ahangaha hari umukobwa, simba naraje ahangaha mu Rwanda, mba narigumiye aho narindi, nkaguma ntuje cyane. Ese bigiye kugenda gute kanga ibintu bigiye kuba byajya ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse ko ari benshi rangiye muri kwatsiko ibintu bigiye kuba byagenda, dore ko mubonye ko ahangaha nyina ntambara nawe amaze kubwira arati duha umunsi umwe, ubundi tugire ibyo dukemura, tugire ukuntu tubigenza. Gusa mugiye kubona kanga ibintu bigiye kuba byaba uburyohe. Gusa mbere ko dukomeza, ndagira ngo nawe ujye muri comment rero ugira inama ugira Sylvie, agira inama umugira nyamuneka, niba kuko nawe ukomeje kwifuza yuko n'umwana Sylvie yamujyana bakajya kumurangisha, nimba yamujyana kuri polisi bakajya kumurangisha. Ndagira ngo ujye muri comment ugire inama ugira Sylvie, kuko ahangaha mwamaze kumva ko mama Sylvie, mama Cyusa yabwiye Sylvie ati gira ujyane umwana kuri polisi, kuko ikosa wakoze ryo kumuzana ntujye kumumenyesha kuri polisi ko umutoraguye, iryo ni ikosa wakoze rikomeye cyane. Rero ugomba kuba wagira gutyo ubundi ukamujyana kuri polisi, bakamenya nimba koko nyina yaramuteye cyangwa umwana yari yaranibwe, bakamenya nimba koko yaribwe, bakamenya iby'uwo mwana, kuko turabizi neza ko twese yuko ahangaha uno mwana ahubwo ari uwa Isimbi. Kandi Isimbi mwabonye ko Isimbi byamucanze, Isimbi ari kurira bidasanzwe. Inama nshaka kugira Sylvie: ese uri kumva Sylvie akwiye kuba yajyana uno mwana akajya kumurangisha, akamujyana kuri polisi, cyangwa uri kumva adakwiye kuba yatanga uno mwana? Jya muri comment utubwire uko ubyumva, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, ndetse dukomeze kugenda tuganira, turebera ukuntu ibintu byose bigiye kuba byagenda, dore ko ahangaha mu rugiye kwaga, dore ko ahangaha intambara igiye kuba yaba intambara ahangaha korogema, dore ko ibintu bigiye kuba byahindura isura nk'uko ngomeje kugenda ibona, dore ko waba ugiye ko nyirantambara nta mikino, nyirantambara yari haze, ndetse nyirantambara yabwiye Rugemwe ati ugomba kuba wazana umwana wa Isimbi, kuko ndabizi neza yuko umwana wa Isimbi umufite cyane, ko mwabonye ko nyirantambara abizi neza yuko Rugemwe afite umwana wa Isimbi. Mwese murabizi neza yuko ahangaha nyirantambara ubwo yazaga asanga Rugemwe afite igikapu, ngira mwese murabizi ko nyirantambara yabwiye Rugemwe ati zana icyo gikapu ndebemo, gusa Rugemwe akabyanga. Rero ngaha navuga ko nyirantambara ari gukeka yuko Rugemwa uriya mwana wa Isimbi kuba yarabuze, Rugemwe abifitemo uruhare. Arabizi neza yuko Rugemwa ashobora kuba ariwe wabigizemo uruhare kugira ngo umwana w'Isimbi abure, cyane yuko mwabonye ko shitani yazaga atongana na Rugemwa ndetse na nyirantambara, nawe akaza shitani akabwira nyirantambara ati ubu ngubu njye ni mafia, ncuruza abana bato b'impinja, rero umwana nahaye Rugemwa agomba kuba wamuma, cyangwa ibyo ibizambaho bikazamuha, niba nzafungwa nawe akazafungwa. Gusa abonye ko ahangaha nyirantambara yabwiye Rugemwa ati niba koko uri gucuruza abana b'impinja, ndumva usigaye uri inyamaswa sinigeze kumenya. Rero mugiye kubona kanga ibintu bigiye kuba byakomeza kugenda bihindura isura. Mwamaze kubona yuko impamvu Rugemwa atinya nyirantambara benshi mwarayibonye. Mwabonye ko nyirantambara ajya kubita ka Rugemwa, nubwo Rugemwa yigira umuntu w'umugabo, yigira umuntu wa danger, mwabonye ko nyirantambara ajya amukubita. Abantu mu bizajya abagore bakubitwa n'abagabo babita ngo iki? Sorry, abagabo bakubitwa n'abagore babita ngo iki ubundi? Nimba ari inganzwa, mujye muri comment mumbwire, njye ntabwo mba mbizi, gusa bijya binca mu gutwi. Ariko ushobora kujya muri comment ukavuga ati abagabo bakubitwa n'abagore babita gutya, kugira ngo nanjye dukomeze kugenda tuganira, tuvuga ati Rugemwa uri gutya, Rugemwa ukubitwa n'umugore wawe, Rugemwa urakabwa, kuko mwabonye ko ariko abantu mwasetse nkanjye uburyo Rugemwa mwamuziritse, mwagiye muri comment kweri mugakubitamo emoji ari guseka, kugira ngo munyereke ko namwe mwasetse uburyo Rugemwa mwamuziritse ari gusaba imbabazi. Njye mwabonye ko mushaka abagore benshi kweri, iyo bagufatanyije bose bahuje bakagufata, wana baragukubita kikakurenga kabisa. Wabonye ko Rugemwa bamufashe bakamuzirika, bakamuzirikira bagahuragura kikamurenga. Ngira ngo benshi mwagiye mubibona, ndetse benshi mwagiye munaseka cyane. Se noneho bigiye kugenda gute kanga ibintu bigiye kuba byaba noneho ari uburyo, ndetse ibyo benshi mwifuzaga kubona Rugemwa bimucanga, ko mugiye kubona Rugemwa bikimurenga, ndetse mugiye kubona Fabiola ashaka kuba yahunga, gusa ari nawe ntari bwaze kuba yankorera cyane, ko ari yavuze ati ibi byose niwe wabinzanyemo, rero nimba nzababara nawe ugomba kuzababara, nimba hari ikizambaho nawe kigomba kuzakubaho, kuko ibi byose niwe wabinzanyemo, kuko utambwira yuko Anita hari ahangaha simba narabijemo, kuko ibi byose murabizi ko ahangaha bita Fabiola wagiye kudiringa kugira ngo araze bagira ngo bamukureho amafaranga. Gusa mwabonye ko banamukuyeho amafaranga menshi, gusa rero babwiye ati amafaranga yanjye ntibishoboka, muzayaruka, nimutayama mwese nzabica. Ngira ngo ubonye ko yanabwiye Rugemwa ati ugomba kumpa amafaranga yanjye yose naguhaye, kugira ngo nanjye mbashe kuba nabareka nigendere, kuko nimutayama Anita simubone mwese nzabica, nzabica njye muri gereza wenda, ariko nanjye nzi ko nabishe. Se noneho bigiye kugenda gute ko mwabashije kuno kwangaha uwo bita Rugemwa nawe yatangiye gupanga, avuga ati uko byagenda kose ngomba kuba nagira icyo nkora mbere yuko uriya muginga ngo ni aranyivugana, ngomba kumwivugana mbere yuko anyivugana, ngomba kuba namwikiza mbere yuko anyikiza. Gusa benshi murategereje mugira ngo murebe ukuntu ibintu bizagenda. Ese none Rugemwa bari gupangira? iki Ari ko Rugema mwamajije kubona ko ari umugome, ndetse Rugema ari umwicanyi. Mwese murabizi yuko kuba Ari yaza akabatesha umutwe, Rugema ashobora gupanga uburyo nawe yamwikiza, ndetse Rugema ashobora kuba yanamwica. Ese byagenda gute Rugema aramutse yishe Ari, kandi mubizi neza ko mama Ari nawe nta mikino, ndetse mama Ari yahita amenya yuko ari Rugema wabikoze, cyane yuko bazi neza yuko Rugema ari umugome, ndetse bazi neza yuko Rugema ari umwicanyi? Gusa nubwo ahangaha Rugema apanga ibyo byose, murabizi ko na Ari nawe arabizi yuko Rugema ashobora kuba yamugira nabi. Ariyo mpamvu Ari nawe agomba kuba yagira icyo akora, ndetse akagira agashya akora. Ese noneho bizagenda gute? Arazongera kuba yabona Anita? Nawe ujya muri comment tubwire, cyane ko twamajije kubona kangaha, twamaze kubona kwanga ibintu biturutse, twamaze kubona kwangaha Kamarade ndetse n'umugore bakomeje kugenda bapanga ukuntu bagomba kuba bagira gutyo, ubundi bagahuza Kamara, bagahuza Anita ndetse na Emile, ubundi bakibana. Cyane ko wabonye ko Kamarade yakomeje kugenda abwira Emile ati: "Ugomba kuba wagira uko ubipanga, ubundi ukajya kubana na Anita." Ngira ngo babonye kubana bicaje, bakababwira ati: "Mugomba kuba mwabana kugira ngo niyo baza kubatandukanya bizabananiye, kuko muzaba mwarabanye, ndetse bazavuga ati waranishingiye, wenda kubatandukanya bibacange cyangwa niba nabatandukanye." Ngira ngo benshi mwarabibonye, ndetse benshi mwanabyibajeho cyane, muravuga ati: "Mbega ibintu byiza kumva yuko ahangaha Emile agiye kuba yajya kubana na Anita." Benshi mwanabihaye amashyi, muravuga ati: "Tubihaye umugisha." Rero ndagira ngo nawe ujye muri comment tubwire niba kuko nawe warabyishimiye yuko Anita yajya kubana na Emile. Ese nibabana arazaguma kubiruka ashaka kwihora, cyane yuko Are ndetse na Rugemwa nawe bafite umujinya, ndetse na Rugemwa babonye ko umujinya we udasanzwe, yavuze ati: "Ngomba kuba nakwihorera, kuko ibintu bankoreye, baraje barankubita, bansanga iwanjye, barampondagura, nanjye rero ngomba kuba nagira icyo nkora nkabihoreraho." Ese Rugemwa imipango yo kuba yakwihorera ibwaze kuba yamukundira? Dore ko ari benshi mufite amatsiko, ari benshi muri kwibaza ukuntu ibintu bigiye kuba bigenda, ariko mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaba mwoto mwoto, ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa. Ibyo benshi mwifuzaga, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mutegereje, mugiye kuba mwatangiye kubona, dore ko mumaze no kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byaba ibindi bindi. Ese noneho bizagenda gute, ko mwamaze kubona ko mama Iribagiza yibagiye, ko mwamaze kubona ko mama Iribagiza bongeye bakamuroga? Noneho niki kizamukiza, ko mukomeje kubona ko ibintu bikomeje kuba byagenda biba birebire cyane? Noneho biraza kuba byagenda gute? Ese noneho Kamade na Emile bari bwaze kumenya yuko Rugemwa yaroze mama Iribagiza, na mama Iribagiza akaba yarongeye kuba nka mbere? Murabizi ko mama Iribagiza kugira ngo akunde Rugemwa, kandi Rugemwa yaramwiciye umugabo, ngira murabizi ko Rugemwa n'ubundi yari yarahaye uburozi mama Iribagiza, ndetse yari yararoze na mama Iribagiza. Mugira ngo murabizi yuko kugira ngo Iribagiza yibuke buri kimwe cyose, amenye ko Rugemwa atari papa we. Ku bantu mwarebye ino filime guhera kuri episode ya mbere, murabizi yuko Iribagiza yafataga Rugemwa nka papa we, ndetse yamufataga nkaho ari we umubyara, ndetse agafata Nyirantambara nka mama we. Gusa nubwo Nyirantambara yagendaga yerekana ibimenyetso ko adakunda Iribagiza, ndetse Iribagiza nawe akabibonye, gusa Iribagiza bari baramuroza azi ko Rugemwa ari papa we. Ngira murabizi ko Iribagiza yubahaga Rugemwa cyane, ndetse yanamuhamagara nka papa, akamubwira icyo ashaka cyose. Gusa ngo ko na Rugemwa wenda nubwo yakoze biriya byose, yari afite umutima w'ubumuntu, akajya agira gutya akita kuri Iribagiza. Mwese murabizi yuko ibintu yagiye akora Iribagiza, nubwo wenda Iribagiza yibutse akamenya yuko Rugemwa ari umugome, ndetse akamenya yuko Rugemwa ari ikirura cyihishe mu ruhu rw'intama, ndetse agatangira kubona ko Rugemwa nta keza, kagatangira nawe kumuganya. Gusa murabizi ko na Iribagiza yararozwe. Ese none mama Iribagiza, ko twamaze kubona ko nawe asigaye akunda Rugemwa, ndetse kuba akunda Rugemwa ari Rugemwa yamuroze, azakira gute? Bizagenda gute? Ese ninde uzatanga umuti? Ibyo byose ndetse n'ibindi byinshi uri kwibaza, ndagira ngo nkubwire ko episode igiye kuza ari uburyo, ndetse igiye kuza ari igisubizo kuri benshi, ndetse abenshi muri bwaze kuba mwashira amatsiko y'ibyo byose muri kwibaza, ndetse ibyo benshi mufitiye amatsiko mugiye kubona ko bigiye kuba byatangira kugaragara, ndetse mugiye kubona ko na Rugema nawe ibyo bigiye kuba byajya ku karubanda. Dore ko navuga kanga Are nawe agiye kuba yakora gake, ndetse aragiye kuba yabatungura cyane, ndetse benshi muri bwaze kuba mwatungurwa n'ibintu aragiye kuba yakora, dore ko Are nawe umujinya we udasanzwe. Gusa noneho biraza kugenda gute, ko navuga ko Rurangirwa nawe agiye kuba yaza, ko Rurangirwa nawe agiye kuba yagarukamo? Biri bwaze kuba byigenda gute? Ndabizi ko ari benshi mwabajwe na Are, ndetse sorry, ndabizi ko ari benshi mwababajwe na Rurangirwa, ndetse benshi mwatewe umujinya na Rurangirwa, ku buryo Rurangirwa mwatangiye kuvuga ati: "Rurangirwa uri ikigwari," kuko mwaransekeje cyane uburyo mwagendaga mubyandika muri comment muri benshi, ati: "Rurangirwa uri ikigwari, Rurangirwa ntuzi kwita ku muryango wawe, ubundi Rurangirwa umaze iki?" Ni byinshi mwagiye muvuga. Nawe urabizi, nawe uri kunyumva ushobora kuba waragiye ukabyandika cyangwa ukaba warasomye comment ukabibona. Gusa mwaradutunguye cyane kubona ukuntu mufata Rurangirwa, muvuga ati: "Rurangirwa uri ikigwari." Gusa mugiye kubona ko noneho Rurangirwa, kubera ko mwamubwiye ngo ni ikigwari, mugiye kubona ko agiye kuba yakora agashya, mugiye gutangira kongera kumwishimira, ndetse mugiye kongera kumukunda bitewe n'ibintu agiye kuba yakora, ndetse bitewe n'akashya agiye kuba yakora aha ngaha kwa Rugema, ndetse ibyo benshi mwifuzaga mugiye guhita mubona ko bigiye kuba byatangira kugegwa. Ese noneho bigiye kujya muturuka amashini, kubona ko Iribagiza nawe ari kwa muganga, kuko amajije kumva ko Iribagiza yamajije kwibaruka. Gusa nubwo Iribagiza yamajije kubyara, ngo amajije kubona ko ahangaha Fabiola nawe yatangiye gutega iminsi umwana wa Iribagiza, abwira mama Iribagiza ati: "Nubwo uri kwishima ngo Iribagiza yabyaye, gusa ngo uhaye iminsi mike cyane." Se noneho ahangaha Fabiola ni iki yaba ashaka gukorera umwana wa Iribagiza, ko tuzi neza ko Fabiola nta keza, kandi tubizi neza ko Fabiola amaze igihe kirekire ashaka kugira ngo yihore, ndetse amaze igihe kirekire ashaka kugira ngo agirire Iribagiza nabi, ndetse mwabonye ko yanatanze amafaranga kugira ngo baze bahumishe Iribagiza? Ngira ngo babonye ko bagize gutya bakamukubita ibintu mu maso, ubundi agahuma, ndetse umuntu wabikoze murabizi ko ari Fabiola wagiye gutya agatanga amafaranga. Urumva kuri ahangaha Fabiola nawe atifuza. yuko Iribagiza yabyara, ndetse atifuza yuko umwuzukuru wa mama Iribagiza atabona umwuzukuru we. Mwese murabizi yuko Fabiola akomeje kuvuga ati ukuri kwishima n'ubundi ngo haye iminsi mike cyane. Se no Fabiola ni iki yaba ashaka gukora, ko twamaze kubona ko Fiston nawe yamaze kubwira Sifa ati ndashaka kuzajya kureba Iribagiza, kuko nkumbuye Iribagiza, nkumbuye kureba Iribagiza, nshaka kureba umwana Iribagiza yabyaye. Gusa turabizi neza ko ahangaha uwo bita Fisto nawe ari maneko cyangwa ari umukozi wa Fabiola. Ngira muzi ko Fabiola ajya amuha amafaranga, ubundi akagira ibyo aza kumunekera ahangaha. Ngira mwabonye ko yigeze no kumuha uburozi, akaza akaboha Rurangirwa. Ngira murabizi ko Rurangirwa bigeze ku munoga, ndetse ari Fisto ubikoze. Ese noneho biraza kugenda gute, ko ahangaha mwamaze no kumva ko Cyusa wenda nubwo afite umutima mubi, nubwo Cyusa benshi bitari kumwishimira, nubwo benshi muri kuvuga ati Cyusa uri ikigoryi, Cyusa uri ikibwa, Cyusa uri umugome mubi cyane, nuko ko wabana na Iribagiza? Ibyo ni mwebwe mwagiye mubivuga muri comment, ntabwo aribyo ndi kwihimbira. Nimba ugira ngo ndi kukubeshya, ujye muri comment usome kuri Big Family TV, kuri Inzira n'Umusaraba mwayirebye, murajya muri comment muragenda mubibona ko mwagiye muvuga ati bavuga ati mwagiye muvuga, kuko sinzi ngo wowe witwa nde. Ariko mu minsi mike yagiye kujya mbakubita akantu kari fresh, ngiye kujya mbaza, ubundi dusome uducomment, umuntu wateye comment ya danger, ubundi ajya mujye mutamo n'akantu, ujye mvuga ati ewana, mujye munagerageza, ariko murambwira ati ko tukwemera cyane sana, mujye mugira ndabure utuntu muri nanjye njye batamo utuntu twa danger, mujye mumbwira ati ese ko dushaka kugira tumenye ibi ngibi vipi? Ese ko dushaka kugira ngo tumenye amateka ya Nyirantambara cyangwa ya Rugemwa? Ese iyo bari gukina biba bimeze gute? Ese byinshi cyane mujye mumbaza. Njyewe ndangaha ku bwanyu, yica mwikoze ku bwanyu, mudahari nanjye sinakora. Rero niyo mpamvu navuze ati ewana, mujye muza mumbwire ibitekerezo byanyu, mumbwire uko mubyumva, kugira ngo tujye tugerageza, ubundi tugende ducenga tureba ukuntu ibintu byose byifashe, ndetse mujye musobanukirwa byinshi. Ndetse hari na filime wifuza ko twakoraho, ushobora kujya muri comment ukatubwira ati njye ndumva ino filime yitwa gutya, mwajya ubundi nawe yo mukajya mutubwira ukuntu ibintu byose bimeze, cyane yuko abenshi mujya munshimira mumubwira ati ibintu tubwira tujya tubibona, ukuntu tubwira ati ibintu bimeze gutya, akenshi dukunda kujya tubibona. Ndagira ngo mujye muri comment, ubundi usigemo igitekerezo cyawe, kugira ngo utagenda utagize ikintu wandikamo. Ubundi ikintu wandikamo, ujya muri comment ukandikamo amemoji y'umutima, ukatwereka ko udukurikiye kandi udukunda cyane, ndetse ukunda ino filime ku buryo utarara utayirebye, ku buryo iyo utanayirebye wumva udatuje, kuko iyo itasohotse ndabizi ko ari benshi bibabaza cyane, ndetse ari benshi bitera agahinda gakomeye cyane kubona ino filime itasohotse. Gusa mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaba uburyo. Gusa mbabwira ko mbakunda cyane kandi boza ku mutima. Njye mwabonye kuri mikoro ni Tutik Blaze, nijye ryajwe abanini kakajwi.